pecunia non olet. Lex talionis is the ultimate statement of human equality. Every person's eye is as precious as anyone else's. E pur se muove. Ubwiza mu ntimba ishavu na gahinda ni ikintu uwo ari we wese yahita yamaganira ku rubwo kiri kubivuga ataza uburyo ibyo bishegesha abantu bagahinduka abandi. Muri rusange nuko bivugwa, ni nako kandi bambe biba bigaragara. Guhura n'ufite ako gahinda no kumuba hafi biragoye, unarebye nabi nawe ukakandura ahubwo. Nyamara nubwo bigoranye cyane, umuhanga mu gutekereza Umudage Friedrich Nietzsche mu nyandiko ze ari mu bambere babivumbuye maze ati quote, "That which does not kill us makes us stronger." Uheri ubwo bisubirwamo mu buryo butandukanye, yagiraga ati kitaguhitanya ahubwo kirakuba kugakomera kurushaho. Amakuba n'ibyago wahura nabyo uko byaba bingana kose, uko bisanzwe ubundi ngo biza bisenya ntacyo bisiga. Igihe rero bitontoma mu mfuruka z'ubuzima bukwegereye, ngo nudahabu kukabasha gushikama nawe byatontoma ukabivugiriza induru ugasakuza cyane wihagazeho, uko guhura kwawe nabyo bikagusiga ngo bizagusigura umuntu mushya. Like a brand new phoenix from the flames. Inyoni yo mu migani n'intekerezo z'Abagiriki ngo yabagaho imyaka myinshi cyane ishobora kugera muri kimwe cya kabiri cy'ikinya gihumbi iriho, byose bikesha ububabare yemeraga kwishoramo ikiroha mu ndimi z'umuriro igashya, igataka ikarinda ikongoka. Ibyo byarangira ubundi nayo ikongera gushibukana ubuzima bushya mu ivu ry'iyo yahoze ariyo. Imiterere yayo mu bitekerezo nk'ibyo byo kwihagarara hishushanya neza insinzi iva mu ishavu, umubabaro, agahinda n'ibindi byago mu gihe uwakubitanye nabyo abashije kubyakira no kwemera ko ari uko bimeze byararangije no kumugeraho. Ariko icyo gihe ngo kabashobora guhitamo no kubirenga cyane, ahubwo bikanamubera irindi turufu rimushyira ku kigero atari no kuzagera hiya adahura nabyo. Viktor Frankl, umuyahudi warokotse Holocaust, yari inzobere mu by'imitekerereze ya muntu. Yahuye n'ibizazane bitabarika mu buzima bwe, ariko aza byose kubivana bisomo rihambaye yerekanye nk'umuti wa burundu tsirika gahinda. Ukigeza hirya ingaruka zose wahura nazo mu buzima zituruka ku byago n'amakuba bidasiba kwitura ku bantu musubiriza uko bwira bukana cya. Mu gitabo cye Man's Search for Meaning, yaranditse ati uburyo umuntu yakira ibyamubayeho uko byaba biri kose n'imibabaro bikururana nayo bimurundaho, uburyo ahitamo guheka cyangwa kwikorera umusaraba we, ibyo bigeraho ahubwo bikamuha uburyo buhambaye bwo kongera igisobanuro nyacyo ku buzima bwe bushyirwa ku kindi kigero cyiza gusumba uko byahoze, n'iy'ibyo byaba bigomba kumunyuza mu nzira ubundi utapfa gukeka ko azivanamo amahoro. Muri rusange rero ngo mwizingiro ry'icyago n'ikibi hari ubwo aho honyine nyine ari naho hamera imbuto z'insinzi n'umukiro, imbuto zitamera ahandi hatari aho honyine ahubwo. Agahinda ko gakurura umubabaro ntagereranywa birazwi, ariko nanone ntabwo kubabara nabyo ngo ari ibintu bitarengwa cyangwa ngo bihoreho ubuzima bwose. N'ubwoko bubiri gusa bw'imibabaro bubaho, n'ubwo bwonyine. Frank Underwood muri House of Cards ni TV series abigarukaho, quote, "There are two kinds of pain, the sort of pain that makes you strong, or useless pain, the sort of pain that's only suffering. I have no patience for useless things," end of quote. Ati hariho imibabaro y'ubwoko bubiri, ubwoko bw'umubabaro wa wundi ugushyiramo ingufu byisumbuyeho, undi ukaba umubabaro utagira icyo umaze na kimwe, umubabaro w'ubusa. Sinihanganira ibitagira umumaro rero. Ntukagire uw'ubusa, umubabaro utazagira ingufu na mbuvanamo cyangwa ngo uhakure isomo rizashyira imyitwarire yawe ku kigero gikomeye, ahubwo utari no kuzagera aho utitwaje intwaro yo kuba ahubwo hari ishavu, agahinda, imibabaro n'ibyago wahuye nabyo. Nanone ntabwo ari amahirwe kugira aho uhurira nabyo. Ubuzima bubikurinze wabura umunyamahirwe, ariko ayo mahirwe utahura nayo nanone, ibyo biguhindukira intwari ikomeye ahubwo yo guhinduka undi muntu utashoboraga no kuzigira ubawe wenda iyo bitagenda uko. Tekereza ko mu bihe bigoranye cyane bya bindi ubuzima buterwa hejuru kandi ari cyahanini cyonyine umuntu aba yifitiye mu isi. Ibihe nk'ibyo bidasanzwe nko mu ntambara, abantu barwana no kudashira kimwe no gukomeza kubaho bahangana n'ababarwanya. Urugamba icyo gihe rugakomera, ariko igikomeye nanone nuko mu mateka yose ibihe by'intambara aribyo byadukana ikoranabuhanga ridasanzwe n'ubumenyi bugatezwa imbere mu buryo budasanzwe. Haduka uburyo bushya bwo gukora ibintu byose, hakaduka imyambaro itari isanzweho, ibiribwa, uburyo bushya bw'itumanaho n'ubwikorezi n'ibindi byinshi bishyirwa ku kigero cyo hejuru cyane n'umuvuduko umuntu atabasha kugeraho mu gihe cy'amahoro. Nuko haba haje ibyago n'imibabaro bimusaba gutekereza ku kigero cyanyu mu bwonko bwe bwabasha gukwedukaho, kuko n'ubundi atabikoze nabwo atabugumana yarangije kwicwa n'intambara. Nibyago asunikirwamo maze kubyivanamo akabivamo ari igisenzegeri, ariko insinzi imushashagiraho yarabaye mushya nka yanyoni Phoenix ivuye mu murira ako kanya, yiteguye ubuzima bushya bukomoka mu ivu ry'inyoni yahoze ariyo kera. Reka byose tubijyanishe noneho n'agahinda kenshi kagirwa indahiro, kibasiye agahinda ukundi ubundi biryohera bikamururira.
indirimbo zimunyura zikabizisha vu mu gihe ntimbe mushengura umutima ubuzima nibimukikije bisanzwe bihuzwa n'akanyamuneza byinshi bikamutira ishozi agahinda ngutakaza rakabarirwa aka kavuga yihuta uko abyumva nkaho ibyo ari bisanzwe ariko akuko kibashye ibiseko biramo sesema kijima akanga ibikundwa na ubwakisize ni kenshi kagirwa indahiro kagasobanurirwa bataragira aho bahurira na koko bakumva ariko bakitiranya kuko bakwitayeho kenshi ngo bitanaborohera ko hari icyo bakumarira ngo gaho n'ukurese kugutegera ibitugu byo kuririraho utakomera n'ubundi kakakwirenza ari umuvugo w'umwe mu banditse b'abanyarwanda mperuka gusoma ugira utagahinda ntikica kagira mukuru agahinda ntigashira gatera kwishakisha wabonye byinshi ibibi byuzura umutima urarira uraboroga uriyehuzura bibika ngubeho n'ibindi byinshi aganisha muri uwo mujyo wo kubana n'agahinda kwiyumanganya no kurwana no kukarenga ngo katakunogonora ukiyumanganya kugeza unashejagira ushira nta no gushidikanya mu mvugo n'imigani yabo abanyarwanda agahinda barakazi ngo kagukenya ugakenyukanya byo kandi burya ngo ntikanice kakagira mu bahubwo nagahanya muri rusange rero kubijyanye n'amaranga mutima n'ibyiyumviro bibi cyane nka kugahinda tugarukaho ishavu n'intimba kukiremwa umuntu bisa naho nta kintu na kimwe dutegura cyangwa ngo tunakire hakiri kare kuko nubundi twabishaka cyangwa tutabishaka hari inzira zitanyurwa iruhande tuba dukwiye kunyuramo ntaho twakwepera uko byamera kose hari uburyo abantu tutakira urupfu mu gihe nyamara biteye nkaho n'ubuzima bwabwo butashoboka narwo rudahari narwo rukaba ruhari nk'uko natwe duhari nyine mu buzima mwisi umuntu ariho mu mibare atagize mu ruhare namba nta nubigeze asaba kubaho nta nuzaho bisabirwa ahubwo hariho watekereza ute ko nubundi hari ijambo rikomeye wagira ku buzima utihaye ngo abari nawe wirirwe utekereza ku gihe bwahagararira no mu byiyumviro byawe bijyana no kwifuza unakigenera abo witayeho n'abukunda bisa naho ubundi bitakabaye binaduhangayikisha bisanzwe kuko inshingano zacu muri ibyo ari nto cyane ibyo wakora byose gupfa ku bantu mwisi bisanzwe nko kuvuka gukura gusaza no kuvaho kimwe n'ibindi binyabuzima byose nitegeko karimano ritari na ribi ntacyabihindukaho nuko biri kuva mu myaka miliyari nyinshi yashize abayibayeho bose nuko babayeho banavaho abariho muri iyo myaka yose uko yashize bari babizi nuko byari bimeze n'ubu niko biri ni nako bizakomeza kugenda birumvikana nabwo n'urupfu mu buryo karimano atari umuntu urushyiriye mugenzi we ngo arumukururire urebe iruhande rwawe abantu bapfa buri munsi abo basha kumenya nabutazi bagapfa atari uko ari babi cyangwa bahanwe ahubwo kuko biriho gusa mu buryo karemano nkuko ari nabwo buryo nubundi baba barabayeho namakuru dufite twese kuva tukimara guca kenge mu kigero cy'imyaka mike cyane nyamara kwakira kukunda ubusanzwe uzi inshuti umwana umubyeyi n'undi witayeho yapfuye uko byamera kose agahinda n'ishavu bitaha batari bake bamwe bakabivanamo no gusigarana ibikomere batazakira nubwo byaba byabaye ukongo uko mu buryo karemano ataru kuvuga ko ababo bishwe kuko nabyo bisenya roho imitima n'imibiri mu bihe bishobora kurangirana n'ubuzima bwose imbere y'urupfu abukunda nabo wanga abari bo bose nawe ubwawe ahubwo nta ureka gupfa nyine mu gahinda n'ishavu rero rimwe na rimwe bitagira icyo bimaze naka kurupfu mu buryo karemano rw'umuntu wawe karimo na gahinda twikururira kuko tutabasha kwakira ibintu karemano tutabasha no kugira icyo duhinduraho na kimwe kandi ubundi byakabaye bitanakidutungura kuko byamera kose rimwe biba ngombwa kubaho kandi hatabura n'ibibi kwibutsa buri kanya kuko nubundi kimwe mu bikorwa bihoraho mu buzima bwa buri munsi mu mibanire y'abantu harimo no gushyingura nkuko duhemba babyaye niko tujya mu mibatizo y'abamaze gukura ibirori byo kurangiza amashuri no kwishimira ko hari uwabonye akazi ibirori byo gushyingira bigasimburana n'ibyo gushyingura n'uruziga ruhoraho rwisubira mu buziraherezo ubuziraherezo ariko tudashyikira ngo tunakire neza mu byiyumviro byacu ubwoba ishavu intimba n'agahinda imbere y'urupfu nubundi ntibibura gushegesha abantu kubera urupfu ni nuko buri gihe rudutungura nyamara uburyo dutungurwa twese kandi mu buryo buhoraho ntabwo ari isomo rishya tuba twicaye tubizi nyine ko rutungura ariko n'ubundi ntibikureho ko abantu batungurwa n'ubundi bagashavura uko byamera kose nuko wanga kwakira amahame karemano yose ahuzwa n'ibifatwa nk'ibyago kuri muntu n'ibibangamira umutuzo n'ibyo yimenyereye tukabaho mu gutekereza gushingiye ku kwifuza wishful thinking ni byiza ko nta muntu wawe wapfa ariko wowe nanjye twese turabizi ko bitashoboka kandi nta n'undi byashobokeye nawe ntabwo bizagushobokera ku munsi umwe ku mpuzande ngo hapfa abantu nibura 380,000 ku munsi umwe wonyine n'abantu n'imibare buri wese mu bariho yabarizwamo ntakabuza kuri uwo munsi kandi kuba abo bose bapfa buri munsi umwe mu gihe wowe utabazi utari no muri uwo mubare cyangwa undi mu bantu bawe ba hafi ubwo nta kibazo kinini cyane kiba kibirimo kugeza ubwo rukomanze hafi y'iwawe kurenga iyo ntimba ishavu n'agahinda biva ku rupfu rw'uwawe ibyo kubirengaho biragorana nyine n'urukundo rw'ubuzima bwawe n'abawe n'imiterere karemano ya kimuntu akaba n'amarangamutima nyine agira abantu icyo turi cyo ngarutse cyane ku rupfu biturutse ku ishavu n'agahinda rutanga mu basigaye ariko noneho nyine reka ngume ku gahinda gushavura n'intimba bituruka kenshi ku byago abantu dushorwamo n'abandi cyangwa tukanabyishoramo akakabaho nyine ariko nubwo gashegesha nyamara kububabaye hari byakubabaje byakaguteye
ngo bikurikiranye neza cyane nk'umuntu buri gihe ntabwo ari ikintu kibi byanze bikunze agahinda nako ngo kagira ubwiza bwako bwihariye. Eckhart Tolle n'umwe mu banditsi b'ibitabo bahambaye mu nyigisho za filozofiya y'imitekerereze na roho kimwe n'ubuzima n'imibereho ya muntu n'umudage uba muri Canada akaba n'umwarimu muri kaminuza aza mu b'imbere cyane mu bwanditsi kuri iyi ngingo. Yanditse ibitabo byinshi byagurishijwe cyane kurusha ibindi. Njye nitaye cyane ku cyahawe umutwe ugira uti quiétude à l'écoute de sa nature essentielle, umutuzo no guhama hamwe kumva kamere yawe nyirizina. Hamwe muri iki gitabo yanditse ibyo ngiye gusoma ati buri gihe habaho impano y'agaciro nakomoka ahubwo no mu bihe biruhanije ducamo mu byago ndetse n'ibindi bitandukanye kamere n'imiterere ya muntu imera nk'itabasha kwihanganira. Iyo hari ubashije kubirenga akabyakira uko biri uwabivanamo gutsinda kudasanzwe akitamiriza ishavu n'agahinda bye nk'intwari zamuhindura uwo agatangaza kurusha uko byahoze mbere y'ibizazane byashegesha ibyiyumviro bye. Ariko igikomeye muri ibi byose ni uko mu cyago n'icyiza kitagira izina ubwaho tudashobora kenshi no kwirushya dutekereza ko hava umukiro uwo ari wo wose. Kenshi aho nyine hashibuka urubuto rwera inema n'ingabire ahubwo bitakomoka ahandi hariho hose hataraho. Reka noneho tugaruke ku mpamvu buri gihe atari icyago kuba waba hari agahinda ufite cyangwa wagira aho uhurira nako. Ako gahinda ubashije kukigobotora kataragusenya nk'uko gasanzwe kazi kubikora cyane. Uretse nako wahuye nako hahoraho n'akandi gashobora kuzakwituraho rimwe mu nzira hagati y'ubuzima n'urupfu. Ubashije kukarenga rero ngo uhinduke ubushobozi budasanzwe nubwo ku rundi ruhande mu byiyumviro byacu rwose bitavanaho ko ari byinshi byiza byo kubaho wishimye ku gahinda katakugezeho. Ariko kenshi nabyo biragorana kuko waba rimwe na rimwe ari nawe ukishyiriye cyangwa abandi n'ubuzima muri rusange bakakakuganishamo. Aho kava hose karakugasha kakakugira igisenzegeri utigize umenya ko hari ubwiza n'ingabire zidasanzwe rimwe na kushobora kugakuramo. Gashora mu bwigunge nk'uko umunyarwanda yaririmbye ko kagasha rubando wari umusizi akazimatana ubugeni akibera mu bwigunge atyo butera agahinda ahubwo abamumenye mbere bakongera kumubona ari nk'igicucu cy'uwo yari we kataramubona. Icya mbere gishobora gutuma mu gahinda uvanamo indangagaciro n'imyitwarire idasanzwe gahita kagusunikiramo ni uko uburyo bwawe bwo kuganira no guhererekanya amakuru buhita buhinduka mu buryo butangaje ariko kenshi bwiza utapfa no kwigezaho udafite aho wahuriye nako. Mwishavu n'agahinda icyo gihe uhita ugorwa no kuvuga byinshi kenshi ubundi uba waririrwagamo bitagira umumaro n'ibyo wakoraga wibwira ko ari uko ubwo wishimye nyamara byari nta mumaro cyangwa ari nabi bahubwo. Ibi byose ubivamo ukicecekera icyitwa ubuse no gusamara birenze ibikenewe ugacuka biri nabyo ukaza kuvuga no kuganira ari ngombwa gusa nabwo uganira n'abantu bawe usanzwe ufitiye icyizere cyane atari uwo ari we wese ubundi ukaganira ibijyanye n'akazi kawe n'inshingano zawe gusa. Ibindi ukabigendera kure kuko uhita usanga byinshi nta nicyo byari bimaze. Ni uguhinduka kudasanzwe udashobora no gupfa kwigezaho ngo uzacike mu bigari n'urukururano rimwe binasenya imyitwarire ya benshi. Abantu babaswe n'agahinda bakakabana bashavuye nyabyo mu gihe bitabahitanye byo gushegesha ubumuntu bwabo. Muri rusange bigaragazwa kuko kugenzura ibyo bavuga buri gihe bituma bavuga ibikwiye gusa kandi nabwo badasakuza ku buryo bihinduka indangagaciro ikomeye mu ihererekanyamakuru n'ibiganiro bigatuma bo babwira nabo batuza bakabatega amatwi bakemera n'ibyo bavuga kuko bo bahita batana no kududubiza amagambo menshi cyangwa ngo bavuge bisetsasetsa n'ahatari ngombwa ngo birirwe birushya bajya mu by'ubuse budakenewe. Abakabikora neza cyane kurusha baba bagaragara na kanyamuneza n'ibyishimo bihabanye n'agahinda. Icyo ni icya mbere kiva mu gahinda n'ubwigunge, ishavu no kubabara. Agahinda karamba hari ubushobozi bwinshi gasenya mu muntu imitekerereze n'imyitwarire ye, ariko hari ibindi kamusigira bishyirwa ku kigero gihambaye cyane mu gutekereza. Aha hagarukwa cyane ku bushobozi bwo kwibuka neza neza utuntu duto duto twaranze ibihe runaka. Kutagira umuntu n'umwe wakwibagirwa niyo mwaba muhuye rimwe wanamutekerezaho ukabusa n'umurebaho ngaho neza neza nk'uko wamubonye ishuri imwe mu myaka itanu ishize mutongeye no guhura. N'ubushobozi bwo kugira imitekerereze ihambaye mu kumva no kubika amashusho y'ibintu hafi nko mu buryo bwo kubifotora bikibika mu bwonko. N'ubushobozi rimwe na rimwe umuntu akura mu kumara igihe kinini mu mibabaro n'agahinda. Ubushakashatsi bwinshi mu miterere ya muntu bugaragaza ko agahinda kavamo ubushobozi nanone buhambaye bwo kubika ibintu byinshi mu mutwe ku buryo kubyibuka no kubisubiramo bihita byoroha cyane kuko mu gahinda habamo gutuza, gukurikirana buri kintu no kumva byo ku rwego rudasanzwe binakomoka n'ubundi kuri ya myitwarire yo guhagarika gusamara kutari ngombwa cyane. Agahinda kataguhitanye kakwigisha umutuzo no gushyira ibirenge hasi ku buta kudatarakana n'ibyadutse byose bukaba ubundi bwiza utakwigezaho bikoroheye. Agahinda ubwako kataje kubigufashamo nubwo bigoye cyane ko wakishyira ngo kabikugabize. Mu gahinda kandi havamo icyitwa higher empathy, kwa kugerageza kwishyira mu kimbo cy'undi ukumva ibiri kumubaho nk'aho ari wowe biri kubaho ubwawe. Kenshi bigaragazwa ko abantu bashegeshwe n'agahinda bihugiraho ubwabo bakivana mu bandi iyo batabihishe ntibemera kubaganiriza no kubagana. Nyamara iyo bageze muri uyu mwanya w'icyafatwa nk'impuhwe ku bandi no kwishyira mu kimbo cy'abandi, abantu ngo bashegeshwe n'agahinda barambyemo nibo babishobora ku kigero gisumba abandi bigiriye imigisha yo kwibera mu byishimo bihoraho kugeza igihe cyabo cyo gucakirwa na ko nabo kigeze cyangwa sinti kinagere. Ibi bigashakirwa ibisobanuro by'uko abantu bagize agahinda barambanye
baba nubundi basobanukiwe n'icyo bivuga nyine gushavura kuko nubundi ishyamba ngo ribari wariraye. Abo nabo ngo bahita bumva ububabare bahuye n'ibibazo bisa n'ibyo banyuzemo baza kugira. Ibyo nabo bakabigeraho bamaze kugera muri cya gihe cyo kwiyakira no kwakira ko ibyabateye agahinda bibaho byabayeho no ku bandi ndetse bikomeje no ku bandi nyuma yabo n'abandi bazaza. Agahinda ngo gatera hypersensitivity, gukorwa ku mutima n'ibiri kuba ku kanya cyangwa biba ku bandi babari iruhande. Mu buryo butunguranye, agahinda gatera ubuhanga bwo gutekereza mu buryo bukwiye, better thinking skills. Abantu benshi mu gihe bafite ako gahinda gakomoka ku byaba byababayeho byose, kenshi ngo bahitamo guhagarika ibindi byose bakabireka, bagashaka ahantu hiherereye nta kindi bitayeho, bakicara hamwe bagatuza bagatekereza mu buryo bwimbitse nta kureba hirya no hino. Icyo gihe kakabahimbira kimwe mu bihe by'imyitwarire nk'iyo ubundi yakabaye ikwiye, ahubwo nyamara batigeze bagira na rimwe mu buzima bwose mbere yo guhura nako. Igihe cyo kuba nta byishimo bikubarizwaho cyangwa imikino iyo ariyo yose no kwidagadura kundi kuko hari byakubabaje kugeza mu gahinda mu buryo budahita bugaragara, ni igihe kiri mu bihe bike cyane bishobora kukubaho no guhindura ubuzima bwawe bwose. Icyo gihe nubasha kubirenga bizaba byabaye mu buryo uzashyira umutima n'ibitekerezo byose ku byo ugomba gukora ukabyigaho neza udaciye ku ruhande cyangwa ubihushura unabikora mu buryo bujenjetse. Mu gahinda mu buryo rusange iyo kadasenya abantu, ni ibihe bihambaye bavanamo indangagaciro ikomeye yo gukoresha igihe cyabo neza cyane mu buryo buri ku kigero kitabashobokera mu bihe bisanzwe bakaba batabyikigezaho. Kubabara no kugira agahinda ngo bivamo akamenyero ko kwirenga no kutagamburuzwa, higher motivation, bitandukanye n'uburyo kenshi abantu bibwira ko gushavura bivamo intimba ituma uwo byabashye yigunga gusa agaheranwa na by'agatakaza ubushobozi bwo kugira ibyo yitaho agaterera uretse ko nyine ari nako kagambirira kubigenza. Agahinda binavuga ko gahamagara kandi kuko washavuye atyo hari ubwo nahuza umutima n'ibitekerezo bye byose kuri ibyo byakamuteye, ubu kakamuherana kakamushegesha gatyo. Nyamara muri ibyo byose bisenywa n'agahinda mu muntu, hari indangagaciro zimwe zihita zijya ku rwego rwo hejuru biturutse muri ako gahinda no gushavura. Muri zo hakabamo no kutagamburuzwa no kurangwa n'umurava mu buryo busumba kuri cyane iyo umuntu atagira aho ahurira n'ako gahinda. Mu byishimo bitandukanye n'agahinda, imyitwarire ya muntu ngo imuganisha kenshi mu nzira zoroshye ziharuye no kwikundira ibitamugora ngo atava hanibabarira cyangwa yirushya bidasanzwe yiburira n'ibyo byishimo yarasanganywe. Impamvu n'ibitekerezo byo kwirenga yabivana hehe? Kandi nta na byinshi uwo yumva yahindura mu buzima bwe kuko nyine aziko yishimye akumva kubicokoza byamuviramo guhindura akanyamuneza k'ibyishimo bye. Uko kwishima no kurwanya kubabara no gushavura ubwabyo ku kigero runaka bihinduka isoko yo gukwamira hamwe, kuguma aho wibwira ko aguwe neza yishimye ari nta wundi mutarateye ngo hatagira n'ibimuhindukana nabi. Abantu baba baragize ibyago byo guhura n'agahinda bakakabamo igihe kinini, iyo bitaba base bakabyigobotora icyo gihe ngo babivanamo umurava udasanzwe no kutagamburuzwa kuko bahora n'impamvu yo kuva muri ako gahinda kandi mu buryo budasubira inyuma ngo ubuzima bukunde bukomeze. Aba ari ikibazo cy'amahitamo. Agahinda gashyira abantu mu mwanya nyawo wo guhangana mu rugamba rwo gutsinda kaga n'amakuba byakwaduka mu buzima n'imibereho. Agahinda ngo ni igisubizo n'intwaro karemano byo guhangana n'ibizazane bidasiba mu buzima bwa muntu nk'uko ibyishimo nabyo ari uko biteye mu gihe ibintu byose bigenda neza kuko ibyagenze neza byakiranwa ku kanyamuneza n'ibyishimo nyine. Agahinda ni icyago muri rusange karasenya kuko ikuramo nabwo bigahindura uwabaye mu bibazo byinshi kamukururiye, akaba umuntu ngo uhora yiteguye guhangana n'ibindi byose bishavuza bikanatera ibyago bihoraho mu buzima bwa muntu, ibyo akabasha kubirenga mu buryo butamuhungabanya nk'utarigeze agira aho agunganira n'agahinda we yahuye nako. Agahinda kunyura mu bizazane n'ibyago bigaragazwa ko bivamo indangagaciro zihambaye ku wabirenze agahinda ku muyobozi w'abandi. Hari inama nyinshi n'ibitabo bigaruka ku myitwarire ikwiye abayobora amatsinda y'abandi mu kazi, ingingo nyinshi n'uburyo butandukanye bwo kuyobora abandi, ariko iki ngiki cyo ntabwo kigarukaho cyane. Ngo amatsinda ayoborwa n'abayobozi bagaragara n'ibyishimo bidashira cyangwa babibayemo gusa batyo, bamera muri rusange nka kwa kundi abakozi n'abayoborwa bavuga ko umuyobozi wabatera ubusa gasetsa, ngo ari umwana mwiza banamukunda cyane, bakavuga ko ngo aba ari cool, ngo ntari birye, niko abato bavuga ku muyobozi nk'uwo. Ibyo nabyo nibyo ngo ni indangagaciro zikenerwa mu kuyobora amatsinda y'abakozi, ariko umusaruro ugerwaho icyo gihe ngo ubushingiye cyane kubijyana no gusesengura no kunoza akazi, ni nko kurengera ibiriho ntibigwe ariko bitanatera undi mutari muri rusange, akazi ntigapfe n'umusaruro ntugwe koko, yewe niba ari na business inyungu zikaba zanaboneka, uretse ko no guhomba cyangwa kunanirwa kugera ku ntego z'itsinda yoboye nabyo bitabura rimwe na rimwe. Ni mu gihe undi muyobozi runaka uba waranyuze mu byamubabaje bitari bike, atari nanone wa wundi wirirwa atomboka ngo ahorane umushiha mu kazi kuko afite agahinda, ahubwo wa wundi wagakuyemo amasomo yamubujije kuvuga byinshi n'ibitari ngombwa kinatera n'ubwo buse cyangwa yishora muri ibyo byishimo rusange bigarukwaho. Icyo gihe ngo umusaruro w'itsinda yobora uhinduka wa wundi ushingiye ku guhimba ingamba zikurikizwa mu kazi, igenamigambi ry'igihe kirekire, gushinga politiki n'ibyemezo bishyira gahunda mu kazi n'ibikorwa by'itsinda yobora. Abahuye n'agahinda bakakarenga mu myanya y'ubuyobozi ngo barangwa no kudahugana busa bizamura umusaruro n'itsinda rikagendera kuri gahunda itanyurwa iruhande bibaho.
icyanyuma nuko ngo mukwihugiraho mu buryo runaka biturutse ku gahinda n'ibizazane ibyo bivamo indangagaciro yo gukanura ijisho gukurikirana ibintu kurusha uko bisanzwe no kubanza gutekereza cyane mbere yo kuvuga no kugira icyo ukora icyari cyo cyose ibi ngo bigatuma abantu bigeze kubana igihe kinini n'agahinda udashobora kubabeshya kubariganya no kubashuka mu buryo bworoshye uvanyeho ibi ngo bahinduka abantu byorohera cyane gutahura ibinyoma mu bivugwa no gucuka ubiri n'ibihuha by'amakuru acicikana hirya no hino cyane cyane muri ibi bihe muri iki kiganiro imvano y'igitekerezo nifashishije inyandiko nyinshi ariko hanini nshingiye cyane kuzumwe mu ba docteur b'inararibonye mu bijyanye n'imyitwarire n'ubwonko bwa muntu Rick Hanson kimwe n'ubushakashatsi butandukanye bwakozwe ku ngingo y'indangagaciro zishobora kuva mu byiyumvira ubundi bifatwa nk'icyago gisenya umuntu nk'ako gahinda kaziririzwa ubwako na kugafite ubwiza bwako bwihariye ukwako nyine no mu cyago kitagira izina hagati mwizingiro nyirizina muri nyina y'ububi bwacyo aho naho tutifuza kubarizwa ubwaho hashobora gushibuka ingemwe z'ingabire n'inema zigeza ku nsinzi n'umukiro nuko n'abanyarwanda tugira tuti byago ntugahore ariko kandi ntugahere Pecunia non olet. Lex Talionis is the ultimate statement of human equality. Every person's eye is as precious as anyone else's. Et pour se mauvais.